Nakubaza makuru yo mu magano ya mabuno. Ndo rusi ndiyamba. Wowe na buri buci. Umva genda nkorera kase. Umva rero ngubwire. Ramuzi nazinutse ikintu kitwa umugabo. Você não puxa essa fofoca? Na onde não é que você não conhece? Agora que fui fazer com a mamãe morugo, olha só as acurai o mundo. Nina não tinha chance de amar chá, porque eu gosto bem morugo, canto não com bacuri de fashion morugo. Mbese ameze nk'abandi bo mu mujyi bahamagara ngo sigare bazabara ngo tube binyenzi. Kandi koko nibyo mu bantu muri famiye ya hafi dufite abantu badakunda kuboneka kubera impamvu z'akazi mama Sapuna nawe arimo ndakunda umurimo. Ese ubu ntugiye kurangiza secondaire donda uzi ko mperuka kera uzi ko ubu ngubu niga mu wa mbere muri kaminuza ndi hafi no kuyirangiza. Aha, bura mu muryango wacu niko tumera. Ehe, turiga twese umpereyeho. Turiga tukiga neza mbese n'abashiki banjye bureba bose. Bose bakiga kuko mu bwongo bwacu haba hakiri hazima. Nta bintu by'ibishoro bwo biba byazamo by'ibiki byose by'ibiki. Kandi no kuvuga ngo mu kwiga kwacu turiga tukaminuza. Amara kuminuza rero tukagira. Hari n'igihe turangiriza iyo ngiyo i Burayi mu murwa mukuru w'Ubwongereza. Ariko musaza ngo hehe. Mba nkubwiye ni Burayi mu murwa mukuru w'Ubwongereza. Sasa nayo ujya mbabara umurwa mukuru w'Ubwongereza ni London. Nijya umera nk'umuntu ufite abashiki be bize. Nina buretse kugenda hari ibintu nshaka kumfasha mu rugo. Mama Sapuna, wari usanze rero ngiye naje kare. Ariko buranzagaruka. Siko mbona wihuse ubu bakwakiriye. Oya nta kibazo, ni ubutumwa bwihutirwa nanjye ni muvandimwe. Ariko nta kibazo pe. Buriya nzagaruka ntugire ikibazo. Ntacyo wari ukoze ubutaha nujya kuza uzaduteguze tukwitirira. Buriya nujya kuza uzahamagara Timahi ati Mahindu Grand Frere ati ngiye kuza. Noneho natwe icyo tuzakora njyewe na madamu hano tuzakoresha uko dushoboye usange twakoze neza twakuyeho utuhuru twose twakoze icyo bita pisine. Twakoze pisine, twashyize ibintu by'abana byose ku buryo ibyicundo usanga mbese ibintu ari mama wararaye urumva. Ubu aba n'abana ku buryo bavuga ngo uzabazanira ibikinisho by'abantu. Noneho wa mugani kuko buriya ntabwo ajya akunda umuntu akora ibintu batumvikanye. Kandi reba uburyo twabihinduramo, dushobora noneho guhamagara abantu bafite imiziki babandi bafite za orchestre bakazana za orokestre bagacuranga hano bagacuranga bakavuga bino n'abandi bakaza bakufuta umuntu ku buryo wowe uzaza uri kumwe n'urungano n'abahungu mukabazana n'abahungu njye asangira nabo hariya bose nabo nkabazana kugira ngo reka n'akanje kanjye buriya kaba kamaze gukura abahungu bakaza bakakabona buriya koko kananiye bakabonye ari benshi kagira kagahitamo. Kandi nawe rero ndabona nka ugeze igihe mukabyina mugakunda. Kandi rero dore na nina wanjye nawe urabibona nyine ko nawe aba akeneye amaze gukura nawe akeneye kuba yarongorwa urabona ko ni nyiramacumu. Mama Sapuna buriya ari amasaha yagiye reka ngenda. Mba sawa nina wanjye nyiramacumu saa sita mbo. Ikoraga
umukobwa we nzakugire nubundi urabona ukuntu ubunshitwesheshe itabona ngo mahindu mahindu nta sono ntesha umwanya ubundi hari ibyo mba nagutumye ako tafu wajyureka nzajya ngufasha nguze tujya kudimba amahabara y'umugabo wa warangiza nange ngo tumvanga mu bibazo byawe mfasha sumfasha iki wifashije iki wowe utagira n'inzara zo kwishima ngo uramfasha nongere ngusubiriremo uri yasihabara we ni mushikiwe ntaso babara ntago narimpisi ntabyo waruzi ubundi se marabe gutumye ubushize waragiye wiri gufata amavideo wirirwe yabunza ahantu hose ndakureka none urongeye nyine mbabara ntago nzongera ubu si ubwa gatatu ushatse kunsenyera hano ubwa kabiri bwonyine ubwa gatatu rero uzahita tubona ko nje akundi wabona utarasaze ubwo uri mu bintu agatsinda iyo bimaze guhabwa n'ibitara no gusuzugura ababikoresha no kwangiza ibintu nuko mvuga harangiza ngo nayangirwe ngiye uriya mukobwa mbona ntekerana amahindu ariko ubundi wowe warasaze nta minota itanu ishize nkubabariye none urongeye ko baca mugane mu kinyarwanda ngo ikigurutse kitavuze bakiti cyane uvuga se uvuga iki uvuga iki kizima usibye ubujajwa wagira ngo uri umunyamakuru n'umunyamakuru udahemba ako se wa mugani si umbwengarekeje mushiki we ashobora guhita agenda bara akagira nkana akatira mu mahara ye akagenda bakamwitaho kamakeye pana nkawe wa wasamye ngo ufite umugabo bakamutekera uturyo twiza bakamusasira bakanamushyuriza n'amazi byaba ngombwa bakanamwoza nurangiza ubura wasamye ngo umugabo wavuze induru mu muhanda aha ngase ibiryo rwa rya si byo atekerwa n'ura mukozi wiwe ntubo wamwitayeho unguri mu kazi induru induru abagore ubure kutazita ku mugabo birakora cyakoze nari umuntu uradoda nk'ayo magambo yose uvuga uyakura hehe kuko umwana nk'awe w'uruhinja utaranashaka gendera ubwo ntaza no kugira icyo mvuga ukongera ukanjwe iburuza atarabaye icyenda nyine kajajwe ure rero bro nubura mukunkorewe uriya muti ndakubwiza ukuri ko nimara kwiga nzakwitura noneho nayanka niba ngombwa nyagukurira firime biba ari uko bimeze rero ko ngewe ibyanjye ntibitinda tugende none ahangaha mbimubwira ahita yumirwa nasize mama ntaho hari ajyanye n'aba mama mushyira hamwe ubwo rero urumva ahubwo reka natinze reka nihute yari akazi yansigiye gukora aramutse asanze ntagakoze yamerera nabi nawe uramuzi ubuze ibyo kwihuta unyibutsa kera nkiri mukiri abana narirukankaga rwose ku buryo uwese yambonaga aravugaga ati uyu muntu ariruka mukiri abana buriya nigeze kwirukanka nagenda ndenga umupaka ndenga umupaka neza neza bari aho ngaho basigara bandeba mu bworo bw'ibirenge ubundi ikintu cyaje kuntangaza ni uko inkuru yabaye kimomo iragenda irakwira ahantu hose baravuga ngo mahindu yasohokeye igihugu nihatari kabisa mese mahi niba koko ujya ukora siporo umunsi umwe wazakoze siporo werekeza iwacu hari ukuntu ujya numva mama gutekereza ntugire ikibazo wowe ugenda umubwire uti iyo umuntu amaze kurongorwa ibintu birahinduka urumva birahinduka rwose kuko inshingano ziba zibaye nyinshi kugira gutyo ukajya kubona ukabona mu rugo amategeko amabwiriza ibintu nyine bikasanga byabaye atari ko utangiye kutera ko ucanga ese mahi wararongoye cyangwa wararongoye nshya ibyo ntabwo wabimenya uracyari umwana buriya numara kurongorwa urumva umaze gukura nawe ugakura rwose ukavuga uti ubu ndarongoye uzahita usobanukirwa neza ibijyanye n'urugo urugo hari igihe urongorwa ugahabwa amabwiriza waba wararongoye waba utararongoye ahubwo ubu ngubu ntinze gatoya kandi musize mu rugo nasanga ibintu ari ibibazo ahubwo icyo nakubwira nujya ku gisenge uzibe ujye uzaveyo wipimishije mbona ari abarayipima bazatwara yewe we uzi koko mahindu yarozwe ako sakumiro anje anje ako anje nzakugirira
Kombo rusiga uhinduka uko bwije uko bukeye ni ibiki nkubwo cyo mbonye ukiruka nyine kora ko nyine kuva wambwiriye nyine ngo yangira customer care nyine sigeye narize nyine kujya nibwiza kuba ibintu byose nyine mutire nyine mwigora nyine mubinsaba Kumukunda ndashaka kubaza kandi utubize utanyishisha utanambeye ee mubaza ariko nyine mumubiti uko utase ndakubwiye ko ndi kugukubita nawe mama Mesanje ko ngufata nk'umwana wanjye koko ko ngufata nka sapona ibintu nshaka kubaza ariko wowe sinzi niba umfata nka mama wawe ngo unyizere none se nyine ko mwambujije kubita mama Uza kunyita mama ni ukugira ngo nukwanga amatiku ye muri iyi karitsiye atazajya bavuga ko nabyaye mbere y'uko nubaka. Noneho ndashaka kubaza ikintu kigume hagati yacu n'ibanga ryanjye nawe. Mahindu arya hano kangahe? Aheruka kurya hano ryari? Mahindu se arya hano? Sha hoya, kereka nyine nk'iyo wiriwe hano mukijwe na nyine n'ahantu yagiye. Nawe ubundi ni bya saa sita njya kubiteka nyine yarenze. Ahubwo njye mbona zicwa n'inzara pasikegari we hakubona igihe wampereye unzunguza unyuza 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 urabona njye naryamana nawe wowe kukiziho ntazi ko musuzugura kwetu njye mukafrodo ndyamane nawe wowe nta soni hano ubwo namwubahira ko ari mukuru wawe no gafunga mbabarira Ni ruswa y'igitsina suri ushaka none tubyerure tubivuge. Urashaka ruswa y'igitsina bivuge. Oya ni ruswa y'igitsina uri munsaba. Ruswa rwoya, oya rwose. Oya gako. Umva na musubiremo. Ndi umugore wiyubaha. Ngenda ubimenye ubishyira muri uwo mutwa wawe ubishima. Ngenda no gukunda. Ubi na unabinyubahira nanjye ubwaye. Ibyo kunkunda bivane ubyanze ku mpande. Neso. Uragiye se? Ndi yubaha njye ubwanjye nkubahisha n'umugabo wanjye Frodo. Niyo yaba yarapfuye uretse uba kunze nakuba isina ryanjye n'abana bagi toka uragiye se yarazimenyera neza yifata yabo ndayinywa ntacyo byihuro byose ni mu mutwe hano harimo ibirego biruzi nayo ndabivanga niho dutegurira bakunzi b'amahindu ukanda handitse subscribe no kuyikwirakwiza ahantu hose ni inkunga ikomeye